pessoas não conhecem a meta. Porque eu vou se chamar como uma cigarra em mim. A gente vai se dar. Eu vou se mover hoje. Chame. Natangiye kwiga kaminuza mu mwaka w'2004 niho rero twahuriye duhuriye mu muryango wa ARG asosiyasiyo y'abanyeshuri bacitse ku icumu gusa narabibonaga imirimo murakunda nawe ntabwo nyemerera kukanye ndetse byaramvunye cyane numva nanjye ndabohotse mu mutima numva nishimiye kubana n'umuntu duhuje amateka duhuje ibyishimo duhuje umubabaro tukabasha kubiviva dutera intambwe mu buzima mariage yacu yari nziza sosiyete nyinshi twari dufite hari abanyeshuri abantu uko barimo benshi ni cyo kibazo cya jenoside gikomeye jenoside yigaragaza mu bihe byose ariko cyane cyane ikigaragaza mu bihe by'ibyishimo bafite byinshi bakijije mu buzima bwanjye intambara rero no kwihorera kwiza kubona kumva ndetse n'ababandi babona nk'ubupfu bakambona ko mfite ubuzima kandi bakambona ko mbayeho neza ndabikunda numva niyo nzira yo kwihorera kuko nihorera ku rupfu n'ababigize n'abashaka kubigiramo uruhare cyangwa n'abanyarwanda bashaka kubigiramo uruhare bakabona yuko nabayeho ndiho Jenoside igomba kutwigisha mu bijyanye no kumenya kwangana ku isi ugiye kwica umuntu nawe ubwawe uba wiyenze mu buzima uzaba ntabwo buzaba bwiza ndakubwiza ukuri ko kano kanya mu Rwanda hari abantu baba kubera ipfunwe ry'ibyo bakoze iyo ntekereje neza nk'abantu bishe famiye yanjye wenda nta wari waza kunsaba imbabazi ariko uzaza muri njyewe bose uzemo imbabazi nzazibahe ariko nta wari waza urwibutso akazi rukora kugira ngo rubashe kwigisha ari abana abantu bakuru numva ni umurimo ukomeye kuko kugeza n'ubu hari abumva ari amateka kuvuga bati ibi ntibyabayeho ni byiza rero ko hakomeza gushyirwamo ingufu gufata ubuhamya bw'abacitse ku icumu tukavuga ubuzima twabayemo kugira ngo abantu bajye bumva agaciro kabyo ndetse binarwamo ntibizongere programme iri ku rwibutso ya nakwita nk'igikorwa cyo kwigisha amahoro mu Rwanda cyangwa se n'ahandi hose naje guhamagarwa n'abantu bo muri Adventist Trust banza ko natanga inkuru yanjye nanjye ni ikintu cyanshimishije kwerekana ko ibintu byambayeho
byakagombye kubera isomo abandi bantu bose kisitu abantu bagakura nta muko bagakura mu mvuka y'abanyarwanda wowe waruri hehe icyo gihe ubona abahunga yagusize nababwiye muri Jenoside byari bimeze cyane uciye ahangaha mu babamishe muri buno buryo none nyuma yaho mwanzura mbabwiye ariko nubwo babishe njye nagize umutima wo kumva ko nababarira hagize umwungana gusa ansaba imbabazi kandi byaba byiza tubanye nk'abanyarwanda udatanze imbabazi muri icyo gihugu urimo ukica umuntu wakwiciye byanze bikunze urumva n'igihugu ntabwo kizapfa gutera imbere kuko kizakomeza abantu bakomeze bicanye donc nifuza ko igihugu cyanjye cyaba intangarugero ku isi bana muri Afurika ku isi